Ah, mas se você foi, e este cigarrito, quando? Água moça. O nariz, mate. Quando o nariz não rege, eu vou fazer muito estado. Achei. Eu vou fazer muito estado. É ganhar de manga. Ako jogo gera mazina imanga yaba yemenye bataza bawe kwitiranya nawe. Imanga nago zitandukanwa namazina. We ya nyine babamenye bazaza zitandukanyirizwa ku masura. Wowe uzaje kwita ngiye windi hagira imana Benjamin Gicumbi. Imanga yangi rero ni hagira imana Daniel. Uzikunywa bashira ho Daniel. Nokuze ko yaguye mu rwobo rw'intare. Ariko nivanye abantu mwabaye muti. Nivanye mu. Ngo zanze kumurya. I'm going to go to the house. Itatishiz ugakora bito mu gifu umuko umuse kwa kangaye akagufata gushira ahantu haragahita kinga kigende agafungura azanye umufuka wise ikintu wa ukorera ugakora bito mu gifu se ikintu wa ukorera ni ikintu kirenze amagane buri ntare ya buraye kabwinye eh minsi tatrone umuso wa mbere kabwire kaburara ukagwamo ngo yabareka bakohereje kabwire wa kabiri aguconchoma bagati kayura aguconchoma rukazabuzuka